Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye The Future TV nkuko bisanzwe ngendera Jean Marc Ruti nkaba nizera ko bumeze neza aho muri hirya no hino mudukurikiye kandi n'abatameze neza ndabakomeje bucya bucyana yandi muraza kumera neza bakunze ba The Future TV rero ikintu kinzanye nagira ngo dufatanye kwibaza hari ikintu nagira ngo dufatanye kwibaza cy'umuntu witwa ku muntu witwa Musana Jean Luc tugira ngo mumfashe twibaze uyu muntu uyu muntu iyo mukurikiye imvugo ze iyo mukurikiye imivugire ye iyo mukurikiye ikinyabupfura agaragaza yiyita umunyapolitike umuntu akibaza uyu muntu yarerewe hehe koko yarereshejwe iki uyu muntu kubera iki yahisemo gusebya ababyeyi be kandi afite ababyeyi b'imfura nigeze kubabwira ukuntu naganiriye n'umwe mu muri babyara bakambwira ati uyu muntu yaratunaniye yananiye iwabo ariko ngo sinibyo hafi aha kuko ni umuntu guhera muri segonderi buriya muzi ko segonderi igira imyaka itandatu ariko imyaka itandatu ya segonderi Musana yayize ku bigo birindwi kwiga ku bigo birindwi mu myaka itandatu ya segonderi ngira ngo murumva ko buri mwaka yarirukanwaga bakamushakira ishuri ku kindi kigo bigaragaza ubutagondwa bigaragaza umutwe ufunze bigaragaza ikinyabupfura gike atahwemye kugaragaza no mu buto bwe ameze ngira ngo sinzi niba hari abantu bazi wa muvugo bitaga ngo ibyiruka rya mahero sinzi niba hari abantu babyibuka neza iyo urebye ngo ahantu bavuga ngo aho yatobye akondo ngo akurikize abandi akabaka iby'iwabo akabyita iby'iwabo mahero ni umwana ngo wari warananiranye cyane nawe rero iyo urebye uyu muntu witwa Musana ubona ko ibyiruka rye ni nk'iry'uwo nguwo mahera batazi uwo muvugo bagende bawushakishe baraza kubona barebe uyu muntu wize segonderi imyaka itandatu yayize ku bigo birindwi ni ukuvuga ko hari n'umwaka yize ku bigo bibiri icyarimwe kubera ko bagendaga bamwirukana kubera ikinyabupfura umutwe ufunze ubuswa n'ubutagondwa akomeje no kugaragaza n'ubu bakunze ba The Future TV ikintu rero cyari kinzanye kugira ngo mbumvishe bakunze ba The Future TV mu minsi ishize uyu musore mureba hano ngo wiyise umunyapolitike dore ko politike nayo yagowe mu minsi ishize ngo murabizi ko mu minsi ishize mu bufatanye hagati ya leta y'u Rwanda na leta ya Zimbabwe basinyanye amasezerano y'uko Zimbabwe izatwoherereza abarimu bo gufatanya n'ab'abanyarwanda mu myigishirize mu kunoza ireme ry'uburezi cyane cyane mu ndimi mu rurimi rw'icyongereza kugira ngo tuzamure standard yarwo mu myigishirize hano mu Rwanda dore ko ari narwo rurimi rw'ibanze amasomo atangwamo hano mu Rwanda uyu musore witwa Musana mubona hano yarahagurutse ati ngewe yahereye ku ibaruwa yandikiye minisiteri ngo ayibaze impamvu ngo ayibaza ngo minisiteri musobanurire sinumva ukuntu minisiteri igomba ibisobanura umuntu nk'uyu nguyu ariko reka mbanze mbereke iyi baruwa ngira ngo murayibona hano ngo yandikiye minisiteri iyi baruwa yanditse mu kinyarwanda bakunze ba The Future TV ariko aha hantu mubona utuntu tw'umutuku twose hano aya ni amakosa yuzuye muri iyi baruwa ibi birakwereka ubuswa mu myandikire y'uyu muntu wiyita umunyapolitike ibaze ibaruwa nk'iyi ya paje ebyiri yuzuyemo amakosa angana gutya kandi ngo uyu ni umunyapolitike ngo ushakaga kuyobora ngo igihugu ngo wumva akomeye cyane wumva afite uburemere burenze ukwemera mundebere aya makosa ari hano iyi ngo ni ibaruwa yari yandikiye minisitiri w'uburezi ngo amusaba ngo ibisobanuro ngo by'ukuntu haza ngo abarimu bavuye muri Zimbabwe bakunze ba The Future TV ukibaza uti uyu muntu wandika amakosa angana gutya mu bwenge bwe mu mitekerereze ye mu migirire ye harimo iki bakunze ba The Future TV noneho ngo arahaguruka nyuma y'iyi baruwa
yuzuyemo umwanda ungana gutya yandikiye Minisitiri w'Uburezi arahaguruka ngo ajye kumureba ngo mu biro. Bakunze badashaka TV, Minisitiri ntabwo ari umuntu ubonetse wese umuntu ajya kureba uko yiboneye badafitanye gahunda cyangwa atasabye gahunda. Ariko uyu witwa Musana mwumva ukuntu avuga, niba koko mwumva ukuntu avuga kuri Minisitiri. Sinumva ukuntu Minisitiri yakira umuzungu kananirwa kwakira umunyarwanda ushaka gusobanuza. Nta nubwo ari ibintu byinshi, ntabwo ari amasezerano. Ushaka gusobanuza iki kintu ni igiki? Appointment wari ufite na Minisitiri se? Y'iki se? Uriya ni igiki ku buryo musaba appointment? Minisitiri se ni igiki? Minisitiri usinya ibintu nka biriya? Minisitiri usinya ibintu nka biriya ni Minisitiri? Nta burere buke nababwiraga ngo Minisitiri ni igiki se? Nguriya ni igiki? Bakunze ba The Future TV, Minisitiri ntabwo ari umuntu woroheje, ni umuntu watoranyijwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika kugira ngo amufashe kuzuza imirimo ibyo yemereye abaturage. Ntabwo ari umuntu woroheje, ni umuntu watoranyijwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ntabwo ari umuntu wo gusuzugurwa n'agahungu nk'aka ngaka gafite ikinyabupfura gikeya. Ntabwo ari ibintu byo kwihanganirwa. Umuntu arifata ngo Minisitiri ni igiki? Bakunze ba The Future TV, ubu ni uburere bukeya budakwiye no kwihanganirwa. Abantu nk'aba bakwiye kujyanwa mu bigo ngororamuco kugira ngo biyite abanyapolitiki. Ibi ntabwo ari ibintu byo gushyigikira, ntabwo ari ibintu byo kurebera ngo dufane dukube amashyi ngo umuntu ngo ni umunyapolitiki. Politiki idashingiye ku ndangagaciro z'uburere bwiza, z'imico myiza, z'ikinyabupfura ni politiki nyabaki. Ibi ni ibiki? Uyu muntu kubera afite ikintu cyo kubwira abanyarwanda bakunze ba The Future TV? Uyu muntu mwabonye imyandikire y'ukuntu ari umwanda, mwumvise ngo Minisitiri ni igiki? Noneho ukibaza ati ariko si uyu muntu? Bakunze ba The Future TV, ngira ngo munarebye muzarebe muzandike muri Google muvuge ngo graduation list 2017 ya ya Kaminuza y'u Rwanda. Muzarebe list ya graduation ya Kaminuza y'u Rwanda iri kuri Google yo mu 2017. Niho Musana yarangije kaminuza. Murebe Musana ngo afite amanota angahe muri kaminuza. Ni second class lower division, niyo manota Musana afite. Ni hagati ya 55 kumanura, ni mwatsi yagize kimwe cya kabiri. Ni amanota nkene, amanota akennye cyane yarangizanyije kaminuza. Mugende murebe kuri graduation list, irahari, iri open kuri website ya kaminuza. Nimugera mufungure Google mwandikemo Musana Jarik graduation list 2017, murahita mwibonera ukuntu uyu muntu yarangije kaminuza ku bwa burembe n'amanota makeya ashoboka. Uyu muntu witwa Musana niwe uvuga ngo Minisitiri ni igiki? Uyu nguyu mu minsi ishize mwumvise ngo yararimo kuvuga ngo agiye gusubiza diplome ngo cyangwa yitwike. Ubundi se diplome iriho ibiki? Ahubwo ko nanjye nibaza kubayimuhaye. Hari icyo yakuye, mushobora kuzana igipapuro ariko kidafite ahantu gihuriye n'ibintu biri mu mutwe. Uyu muntu ngo agiye gutwika diporo. Ubundi Musana iyo umubajije ibyo yize, nawe mwumva uko avuga ku byo yize? Rimwe na rimwe n'ibintu twize njya nibaza ibyo ari byo. Ibyo yize nawe ngo abona atazi ibyo ari byo. Ubuse uyu ni umuntu ufite icyo kubwira abanyarwanda uyu nguyu? Rimwe na rimwe n'ibintu twize njya nibaza ibyo ari byo. Kandi abantu barangiza ngo nta freedom of expression, ngo nta freedom of speech, ngo nta burenganzira bwo kuvuga buba mu Rwanda. Hari n'abantu bavuga amahomvu nk'aba ngaba ngo ni abanyapolitiki. Hari abantu bavuga ibintu bifite bireshya n'amaboko y'isengeri, ibintu bigufiya biri cipu bikennye nk'ibi ngibi bivugwa na Musana. Hanyuma uri capable, ushobora kuvuga indimi zose uko ari eshatu, igifaransa, icyongereza, icyongereza, ikinyarwanda. Aha, monsieur Jean-Luc, igifaransa, qui va fonder une partie politique, quelle est votre expérience en matière politique? Je ne vais pas répondre en français, c'est tout.
Pourquoi? Parce que je vais informer cette information au Rwandais. Qui est au Rwandais? Eh. Beaucoup de TV, hari ibintu tugomba dukwiye gufasha abantu guhindura imyumvire, tugafasha abantu bumva musana bakabumva ko nta muntu murimo ari umuntu ufite wifitiye uburwayi bwo mu mutwe, witungiwe n'indonke uri kwishakira indonke mu bintera hamwe n'ibigarasha. N'abantu bari chip n'abantu bakenye mu mutwe n'abantu ba fake dukwiye gufatanya kwamagana kuko nta kintu cyo kubwira abanyarwanda bafite umuntu se dere imyandikire mwayibonye yandika nk'umwana utarigeze wiga primaire n'umvise kinyabupfura cyo kigerwa ku mashyi umuntu nk'uyu nguyu wifata ngo ngira ngo mwanabonye n'inkuru asigaye akora ngo asigaye yeguzana ba ministre ubwenge bw'uyu muntu bugerwa ku mashyi mukwiye kububona mukamushyira mu cyiciro cye akajyamo aho mukamushyira ahantu akwiye kujya tukikomereza kuko abantu nk'abo nabo kudutinza no kugira ngo bagere ngo ni abantu bazima kandi ubwenge bwabo bo bugaragara aba rero ntibakwiye kudutesha umwanya bakunzi ba The Future TV reka tubashyire mu gatebo kabo k'injiji kandi abaswa ni nk'abasazi niyo mpamvu mbona ibintu akora bimeze nk'ibinyabasazi ntabwo dukwiye kubitaho umwanya mukwiye kubimenya mukamenya ko ari umusazi mukamushyira mu gatebo ke tukikomereza reka rero mbashimire ngendero Jean Marc Ruti iyi ni The Future TV nimukore subscribe